God has been so good to us. Imana ni nziza kuri twe. We believe God has been so good to you. Kandi twizera ko nawe Imana yakurinze bikakugendekera neza. Thank you for following us. Turagushimiye kuhisemo kudukurikira. Remember, we are in the spiritual revival series, Walking with Jesus. Wibuke ko turi mu byigisho bijyana n'ububyutse mu by'umwuka bifite insanganyamatsiko ivuga ngo kugendana na Yesu. We have studied that we need the roadmap, the Bible, to follow and walk with Jesus. Twize neza ko dukeneye ikarita y'urugendo, ikarita y'inzira, ariyo Bibiliya itubashisha kugendana na Yesu. And we have studied who is Jesus. Kandi twize neza uyu Yesu tugendana nawe uwari. We have also studied that God can be known. Twize kandi ko Imana ishobora kumenywa. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera. We are going to continue our study. Rero tujye gukomeza ibyigisho byacu. The topic this evening is the hero of the great war. Ingingo tujye kwiga uyu mugoroba iratubwira ngo intwari y'intambara ikomeye. Yes, all country have heroes. Nukuri ibihugu byose bigira intwari zabyo. Now, let's go to the war. Rero mureke turebe iby'intambara none. We know in history that there is World War the first. Tuzi neza mu mateka y'isi ko habaye intambara ya mbere y'isi. The first world war killed 17 million people. Intambara ya mbere y'isi yahitanye abantu bagera muri miliyoni 17. Traumatized a generation. Kandi yahahamuye igisekuru cyose cy'abantu. Overturned old empires and changed the world's political order. Kandi yasenye ubwami bwari buriho ku isi, ihindura na gahunda y'imikorere n'imigendekere bya politike ku isi. And yet its origin often seems obscure, not clear. Ariko kandi nubwo byagenze bityo, inkomoko yayo ntabwo isobanutse neza kugeza uyu munsi. And there is World War the second. Kandi nanone haje kubaho intambara ya kabiri y'isi. A global war that lasted from 1939 to 1945. N'intambara yabayeho guhera mu 1939 iragenda igera muri 1945. That is World War the second. Iyo ni intambara ya kabiri y'isi. It was the most widespread war in history. Yabaye intambara yakwiye ahantu hagari cyane ku isi mu mateka yayo. And directly involved more than 100 million people from 30 countries. Kandi iyo ntambara yari irimo abantu basaga miliyoni ijana bo mu bihugu bisaga 30. Now, there is a great war on earth. Ariko noneho hari intambara ikomeye cyane iri ku isi. World War the second kill about 11 million people. Intambara ya kabiri y'isi yahitanye abantu bagera kuri miliyoni 11. It resulted in 50 million to 85 million fatalities. Kandi yasize abantu bagera kuri miliyoni 50 hagati ya 50% baravuye mu byabo bari mu buzima bubi cyane. The World War the second was the most deadliest conflict in human history. Intambara ya kabiri y'isi yabaye intambara mbi cyane yahitanye abantu benshi mu mateka y'isi. Yes, no doubt World War the first and World War the second were great and deadliest war. Nukuri nta gushidikanya intambara ya mbere y'isi n'intambara ya kabiri y'isi zabaye intambara zikomeye kandi zahitanye abantu cyane. But they were not the first and the greatest war ever. Nyamara ntabwo arizo zari intambara za mbere zibayeho kandi si nazo zikomeye gusumbya izindi zigeze zibaho. You know, dear listener, the first and the greatest war was, mumenye neza ko intambara ya mbere kandi intambara yari ikomeye gusumbya izindi zose yabaye, we call the great controversy the war between Jesus the Lord and Satan. Iyo ntambara yabaye tuyita intambara ikomeye, intambara yahuje kandi huza Yesu Kristo umwami ndetse ahanganye na Satani. Remember, God is in heaven, Ecclesiastes 5:2. Mwibuke neza ko Imana iri mu ijuru nkuko dusoma mu mubwiriza igice ya 5:2 ngo Ecclesiastes 5:2, for God is in heaven and you is on earth.
umubwiriza iki cya gatanu umurongo wa kabiri ngo kuko Imana iri mu ijuru nawe ukaba uri mu isi. Now let's move on. 2 Thessalonians 5:1-7. Rwa kabiri rwa Tesalonike cya mbere umurongo wa karindwi bakatubwira ngo when the Lord Jesus is revealed from heaven with his mighty angels, ubwo umwami Yesu azahishurwa va mu ijuru azanye n'abamarayika b'ubutware. So Jesus is in heaven. Rero Yesu ari mu ijuru. Let's see Hebrews 12:22. Reka turebe mu Baheburayo igice cya 12:22 cyo hatubwira. But you have come to Mount Zion and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, to an innumerable companies of angels. Haratubwira ngo ahubwo mwegereye umusozi wa Siyoni n'ururembo rw'Imana ihoraho ari rwo Yerusalemu yo mwijuru kandi mwegereye iteraniro ry'abamarayika batabarika. So God is in heaven. Rero Imana iri mwijuru. And Revelation 12:7 said, and war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon. Ariko ibyahishuye igice cya 12:7 akatubwira ngo mu ijuru habaho intambara, Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka, ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo. Now we ask the question, where was Satan originated? Ariko noneho tukatanya tukibaza ikibazo ngo none Satani yaturutse he? Yes, before Satan was called Lucifer. Mbere yaho Satani yitwaga Lucifer. He's the son of the morning in heaven. Yari umwana w'umuseke mu ijuru. Now how does this war started? Ariko se noneho iyi ntambara yaje gutangira ite? Let's see the beginning of the war. Mureke turebe uko iyi ntambara yatangiye. Lucifer was the angel with the greatest rank in heaven. Lucifer yari umwamarayika wo ku rwego rwo hejuru kurusha abandi mu ijuru. But his heart became conceited and full of pride. Ariko umutima we wuzuye ubwibone. He wanted to be independent and to take his creator's place. Yashatse kwigenga no gufata umwanya w'umuremyi we. We are going to read it, but it is found in Isaiah 14:12-15 and Ezekiel 28:12-19. Ibyo turabisoma turabisanga muri Yesaya cya 14:12 kugeza 15 no muri Ezekiel cya 28:12-19. Lucifer attacked the divine law as if it was unfair and restrictive law. Lucifer uyu nguyu yibasiye amategeko y'Imana nkaho ayo mategeko atashyiraga mu kuri kandi akaba amategeko abakumira. Since the law of God is the reflection of his character, the only way he could feel pleased was taking God's place and announcing his own laws. Kubera ko amategeko ariyo yonyine ahishura imico y'Imana, uburyo bumwe rukumbi Lucifer yajyaga kumva anezerewe kwari ugufata umwanya w'Imana akayikuraho, maze noneho nawe agatangaza amategeko ye. Yes, the origin of rebellion in Lucifer's heart is a mystery but inexcusable. Rero ni igitangaza, inkomoko yo kwigomeka kwaje muri Lucifer buracyari ubwiru kandi nta rwitwazo byatangirwa. How the pride comes into his heart, it is a mystery. Uko ubwibone bwaje mu mutima we nubwiru. So there is war in heaven. Rero mu ijuru habaye intambara. Between Jesus and Satan. Intambara iba hagati ya Yesu ndetse na Satani. The Bible mentioned Lucifer as Satan, the snake, the devil, the dragon, the deceiver. Bibiliya ivuga Satani mu mazina atandukanye, ivuga ko ari Satani, inzoka, umwanzi, ikiyoka n'umushukanyi. Yes, it was in Revelation 12:9. This dragon, the ancient serpent called the devil or Satan, the one deceiving the whole world, was thrown down to the earth with all his angels. Ibi bivugwa mu byahishuye igice cya 12:9 ngo cya kiyoka kinini kiracibwa, aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose. So Satan rebelled against God's authority. Rero Satani yigometse ku butware bw'Imana. And what happened on that war? None se muri iyo ntambara byagenze bite? The dragon with his angel fought. Ikiyoka n'abamarayika bacyo bararwanye. Now since Lucifer rebelled against God in heaven, kubera ko Lucifer yigometse ku mana mu ijuru,
there has been a fierce war between good and evil, between God and Satan. Habaye urugamba rukomeye hagati y'ikiza n'ikibi, hagati y'Imana na Satani. It started in heaven. Ibyo byose byatangiriye mu ijuru. And continue down here on earth. Iyo ntambara irakomeza iza hano ku isi. Remember this. Ariko mwibuke iki ngiki. Although we cannot see them nor want to believe it, both God and Satan are real. Nubwo tudashobora kubarebesha amaso kandi tukaba twihunza ntidushaka kubyizera, Imana iriho ndetse na Satani bariho rwose. The war between Satan and Jesus, the war between them is also real, and we human beings are immersed in the battle. Intambara iri hagati ya Kristo Yesu ndetse na Satani ni intambara iriho ifatika, kandi twebwe abantu natwe turaho hagati mu isibaniro ry'urwo rugamba. Who are the players of the great controversy, the great war? None se ni bande bahanganye muri iyo ntambara ikomeye? Yes, Jesus the Lord versus Lucifer, Satan. Ni Yesu Kristo umwami uhanganye na Lusiferi ariwe Satani. One spiritual writer wrote like this. Umwanditsi umwe w'ibyanditswe yanditse ati, just as surely as we have a personal savior, nkuko bidashidikanywaho ko dufite umukiza wa buri wese ku giti cye, we have also a personal adversary, cruel and cunning. Ni nako kandi dufite n'umwanzi wibasira buri wese w'umugome kandi w'umuriganya. Whoever watches our steps, uhora twogarunono, and plots to lead us astray, kandi adutega imitego ngo atuyobye. He can work most effectually in disguise, ashobora gukora akagera ku ntego ye neza mu kwiyoberanya. Whenever the opinion is entertained that he does not exist, igihe cyose umuntu akomera ku gitekerezo kivuga ko Satani atabaho, there he is most busy. Aho ngaho niho Satani yibanda cyane. When we least suspect his presence, iyo tutitaye cyane ku gutekereza ko ari hafi yacu, he is gaining advantage over us, aba ari kubona urwaho kuri twe. Now let's read Isaiah 14:12-14. Reka dusome icyo ijambo ry'Imana yatubwira muri Yesaya igice cya 14 umurongo wa 12 kugeza wa 14 ngo, how are you fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How are you cut down to the ground, you who weaken the nations? For you have said in your heart, I will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God, I will also sit on the mount of the congregation, on the farthest sides of the north, I will ascend above the heights of the clouds, I will be like the Most High. Bibiliya yavuze ibyo muri Yesaya 14 umurongo wa 12 kugeza 14 ngo, wanyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru kagwa, uwaneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka, waribwira guti, nzazamuka njye mu ijuru nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti, nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Now if you count in English the word I, there are about 5 times, I will ascend, I will exalt, I will ascend, I will be like. Usomye neza mu nyandiko y'Icyongereza usangaho yivuga yiyerekezaho mu naringe ye avuga ati, ukabibona inshuro 5, nzazamuka, nzazamuka, nzaba, nzanzanza, nzicara, yiyerekezaho ubwe. This is I center. Iyo ngiyo ni narige n'ukwiyerekezaho. I center is pride, I center is sin. Uko kwiyerekezaho iyo narige n'ubwibone n'icyaha. I center uko n'ukwiyerekezaho. And what heaven? Ezekiel 28:12-17, it was mentioned here, the king Tyre, he is representing Lucifer. Muri Ezekiel 28:12-17 bahatubwira iby'umwami w'i Tiro uhagarariye Lucifer, Satani. King Tyre, Lucifer or Satan
full at the beginning, full of wisdom and perfect in beauty. Uyu mwami w'itiro ari wa Lusiferi unavuga Satani yari yuzuye ubwenge atunganye mu bwiza rwose. He has been in Eden, the garden of God. Kandi uyu mwami yahoze muri Eden ingobyi y'Imana. He is anointed cherub. Yari umukerubi wasizwe. He was perfect. Yari atunganye rwose. But later on, filled with violence and has seen. Ariko nyuma yaho yaje kuzura ubugome kandi yaracumuye yakoze cyane. And what happened? None se byagenze bite? God said, I will destroy you. Imana yaje kumubwira iti nzakurimbura rwose. What happened in heaven? Mwijuru byagenze bite? Now the perfect harmony in heaven was broken. Noneho kwa kumvikana guhebuje kwari mu ijuru kwari kuyoyotse kukuweho. Lucifer's disposition to serve himself instead of his creator aroused a feeling of apprehension. Icyemezo cya Lucifer cyo kwanga gukorera umuremyi we cyamaganwe n'ababonaga ko Imana yonyine ari ikwiriye ikuzo kuruta ibindi byose. When observed by those who consider that the glory of God should be supreme. Abitegereje ko Imana yonyine ari ikwiye guhabwa ikuzo baracyamaganye icyo gitekerezo. And in heavenly council, the angels pleaded with Lucifer. Mu nama yo mu ijuru rero abamarayika binginze Lusiferi. Please don't continue. Baramubwira bati ibyo bintu bireke, rekeraho. And the Son of God, Jesus Christ, presented before him the greatness, the goodness, and the justice of the Creator. Ndetse n'umwana w'Imana Yesu Kristo nawe yamweretse gukomera ubwiza n'ubutabera bw'umuremyi, gutungana na kamere idahinduka by'Imana. Presented to him the sacred and unchanging nature of his law. Ndetse inamwereka gutungana no kudahinduka kw'amategeko y'Imana. God himself had established the order of heaven. Imana ubwayo yari yarashyizeho gahunda mu ijuru. And in departing from it, kandi guteshuka kuri iyo gahunda, Lucifer dishonored his maker and bring ruin upon himself. Mu guteshuka kuri iyo gahunda, Lusiferi yari ayisuzuguye, asuzuguye umuremyi we, bikamuzanira kurimbuka. The warning given in infinite love and mercy, nyamara imiburo ishingiye ku mbabazi n'urukundo rutagira akagero, only arouse a spirit of resistance. Byabyukije muri Lusiferi umwuka wo kutava kwizima gusa. Lucifer allowed his jealousy of Christ to prevail and became the more determined. Lusiferi yemereye kuneshwa n'ishyari arushaho kwinangira kumaramaza. It is written in Patriot and Prophet speech 14. Arushaho kumaramaza mu mugambi we nk'uko tubisoma mu bakurambere n'abahanuzi ku ipaje ya 20 mu gitabo cy'Ikinyarwanda. And what happened in Revelation 12 verse 8? None se byagenze bite mu byahisho cy'icya 12 murongo wa 8? They, Lucifer and his follower, did not prevail. Isatani, Lusiferi n'abambari be ntibabashije kunesha. They have no place in heaven anymore. Ntibanesha kandi mu ijuru ahabo ntihongera kuboneka. Yes, God's creation. When Lucifer rejected God's forgiveness, igihe rero Lusiferi yangaga imbabazi z'Imana, he was expelled from heaven. Yirukanwe mu ijuru. And he traveled around the created worlds. Maze agenda mu mibumbe yose, mu masi yose yaremwe, trying to make God's sons to join him in his rebellion. Agerageza guhendahenda abana b'Imana bo muri yo kugira ngo bifatanye nabo mu bwigomeke bwe. Revelation 12:10-11. Then I heard a loud voice saying in heaven, now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come. For the accuser of our brethren, who accused them before God day and night, has been cast down, and they overcome him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Ijambo ry'Imana riduhamiriza mu byahishu cy'icya 12:10-11 ngo
numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti noneho agakiza karasohoye gasohoranye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo, kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi wahoraga barega kumanywa na nijoro imbere y'Imana yacu. Nabo bamunesheshe amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo. So Jesus is the hero of the great war. Rero Yesu niwe ntwari ikomeye y'intambara ikomeye. Yes, we can also overcome Satan, overcome him by the blood of the Lamb. Nukuri natwe dushobora kunesha Satani tumunesheshe amaraso y'umwana w'intama. And the blood of the Lamb is none other than the blood of Jesus Christ. Kandi amaraso y'umwana w'intama nta yandi na maraso ya Yesu Kristo. Remember, we have mentioned a while ago that in the beginning God created heavens and earth, Genesis 1:1. Mwibuke neza nkuko twabivuze mbere ngo mu itangira iki cy'ambere murongo wa mbere. Bibiliya iratubwira ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. And the Bible taught us also the origin of mankind. Genesis 1:27, man was created by God in his own image, male and female he created them. Bibiliya kandi yatubwiye inkomoko y'umuntu, Imana yaremye umuntu ku ishusho yayo, umugabo n'umugore niko yabaremye. First Timothy 2:13 said, for Adam was first formed, then Eve, God brought them to life in act of creation. Bibiliya yongeye kuduhamiriza mu rwambere rwa Timoteyo igice cya kabiri mu rwa 13 ngo kuko Adam ari we wabanje kuremwa nyuma hagakurikiraho Eva. God created man perfect in all aspects of life. Imana yaremye umuntu aboneye rwose mu bice byose bigize ubugingo bw'umuntu. A whole being, healthy, happy, holy. N'umuntu wari ushyitse rwose ufite amagara mazima unezerewe kandi wera. And then in Genesis 2:16-17 we found there, and the Lord commanded the man saying, of every tree of the garden you may freely eat, but the tree of knowledge of good and evil you shall not eat of it, for in the day you eat of it you surely die. Ariko mu itangira icyo cya kabiri murongo wa 16:17 tuhasanga Imana itanga itegeko ibwira umuntu. Hari uko yamubwiye, Uwiteka Imana ijana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi uje urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge umenyesha ikiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. And in Genesis 3:1-5 we found that the woman get engaged in the conversation with the serpent, which was Satan agent, which was cast out of heaven because of rebellion against Jesus the Lord. Ariko mu itangira iki cy'agatatu murongo wa mbere kugeza wa gatanu tuhasanga wa mugore waremwe yinjira mu kiganiro akaganira n'inzoka itari ikindi uretse Satani. Inzoka yahindutse igikoresho cya Satani wari waraciwe mu ijuru bitewe no kwigomeka kwe yigometse kuri Yesu Kristo umwami. Genesis 3:1 says, now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord had made. He said to the woman, did God really say you must not eat from any tree in the garden? Itangira igice cya gatatu murongo wa mbere Bibiliya irambwira ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? And the woman answered, verse 2 and 3, we may eat the fruit from the trees of the garden, but of the fruit from the tree in the middle of the garden, God has said, do not eat from it, and do not even touch it, or else you will die. Umugore yaje kwisubiza mu itangiriro igice cya gatatu murongo wa kabiri. Uwo mugore yisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi, nizo Imana yatubwiye iti, ntimuzazirye, ntimuzazikoreho, mutazapfa. Verse 4 and 5, then the serpent said to the woman, you will not surely die, for God knows that the day you eat of it your eyes will be open and you will be like God, knowing good and evil. Umurongo wa 4 n'uwa 5 bibiri komeza tubwira ngo ya nzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa,
kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya ikiza n'ikibi. For 6. Murongo wa gatandatu. So the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make wise. She took its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate it. Itangiriro igice cya gatatu murongo wa gatandatu bibiri ikomeza imbwira ngo uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ari iki gikundiro kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. What happened? Genesis 3:7. Then the eyes of both of them were open, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Niki cyakurikiyeho se bigenze bityo? Itangiriro igice cya gatatu murongo wa karindwi yakambwira ngo amaso yabo bomba araheza bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Now what is the sin of Adam and Eve? None se icyaha cya Adamu na Eva ni ikihe? Their sin, it is not eating of the forbidden fruit. Ntabwo icyaha cyabo ari ukurya ku giti cyabuzanijwe. But their sin is disobedience. Ahubwo icyaha cyabo ni ukutumvira. They disobey God. Basuzuguye Imana. God told them, you shall not eat, but they ate it. Imana yari yababwiye iti ntimuzakiryeho, ariko barasuzugura bakiryaho. And what happened to them? None se byabagendekeye bite bamaze kuki? Genesis 3:23-24. Therefore the Lord God sent him out of the garden of Eden, so he drove out the man. Itangiriro igice cya gatatu murongo wa 23:24 nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri Edeni, nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi rwerekeye iburasirazuba ahashyira abakerubi. Dear listener, nshuti uduteze amatwi, sin caused the image of God begin to fade away. Icyaha cyatumye ishusho y'Imana yari mu muntu iyoyoka. And because of sin, Isaiah 59:2 says, but your iniquities has separated you from your God, and your sins have hidden his face from you. None kubera icyaha byagenze bite? Yesaya tubwira muri igice cya 59:2 ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso ikanga no kumva. Iniquities equivalent to sin. Sin equivalent to disobedience to God. Gukiranirwa bihwanye n'icyaha, kandi icyaha gihwanye no kutumvira Imana. Sin separated Adam and Eve from God. Icyaha cyatandukanyije Adamu na Eva n'Imana. Sin also separates us from God. Icyaha kandi natwe cyadutandukanyije n'Imana. Oh, mankind, God's handiwork fell into sin. Sin in turn robbed man's God's image. Umuntu ikiremwa cy'Imana cyaguye mu cyaha. Icyaha rero nacyo gitwa cyambuye umuntu Imana, kinamwambura n'ishusho y'Imana. What happened to men who sin now? None se ubu bigendekera bite umuntu ucumura ukora icyaha? Romans 6:23 says, for the wages of sin is death. Bibiliya irambwira mu Baroma 6:23 ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Remember that because of sin we are separated from God. Mwibuke neza ko icyaha cyatumye dutandukanywa n'Imana. So if we are separated from God, we are dead. Rero iyo dutandukanye n'Imana twarapfuye. In sin we are dead eternally. Rero mu byijyana n'icyaha twarapfuye by'iteka ryose. But we are so thankful that this text, Romans 6:23, does not stop there. Ariko turashima Imana cyane ko uyu murongo wo mu Baroma igice cya gatatu umurongo wa 23 utarangirira mu kuvuga ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu gusa. It does not say the wages of sin is death and period.
ntabwo uyu murongo uvuga ngo ibihembo by'ibyaha n'urupfu akadomo ngo urangiriraho. Continue, dear listener, it continued. Ahubwo uyu murongo urakomeza, nshuti duteze amatwi, hari ikindi wongeraho. The wages of sin is death. Ibihembo by'ibyaha n'urupfu. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. The hero of the great war. Uyu nguyu niwe ntwari mu ntambara ikomeye. Yes, God set up a plan. Nukuri Imana yashyizeho umugambi. This is what we call divine plan. Uyu mugambi niwo twita umugambi w'Imana. When Adam and Eve sinned, igihe Adamu na Eva bacumuraga, God showed the atonement, the plan of redemption to the universe. Imana yaberetse guhongererwa, inabereka umugambi wo gucungurwa yari ifitiye ibyaremwe. This plan had been planned before the foundation of the kandi uyu mugambi wo gucungurwa washyizweho isi itararemwa. The plan of salvation will restore the image of God in his handiwork, which is man. Uyu mugambi wo gucungurwa uzagarura mu muntu ishusho y'Imana. Let's read 1 Peter 1:18-20. Reka tubisome neza mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 18 kugeza wa 20. For as much as ye know that ye were not redeemed with corruptible things as silver and gold from your vain conversation received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as a lamb without spot and blemish, who fairly was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in the last times for you. Bibiliya irambwira mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 18 kugeza 20 ngo, kuko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro, mwatojwe n'abasekuruza banyu, atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu, ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara, ariyo ya Kristo, wamenywe n'Imana kera isi itararemwa, ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe ku bwanyu. Yes, this divine plan, the plan of salvation that God has planned before the foundation of the world, was revealed to Adam and Eve. Nukuri uyu mugambi w'agakiza, uyu mugambi Imana yateguye isi itararemwa, wahishuriwe Adamu na Eva. It was revealed also to their son Abel. Kandi uyu mugambi wahishuriwe umwana wabo Abeli. That symbolizes the sacrifice that they presented before God. Uyu mugambi wagaragazaga ibitambo n'amaturo baturaga imbere y'Imana. Yes, the sacrifice that they presented is representing the Messiah that would die for their sins. Igitambo yatangaga Abeli ndetse n'ababyeyi be cyagaragazaga, cyashushanyaga Mesiya wagombaga kuzapfira ibyaha byabo. It was revealed to Abraham. Uyu mugambi w'Imana wahishuriwe Aburahamu kandi. When God asked him to sacrifice his own son. Igihe Imana yamusabaga gutamba umwana we. God showed Israel the plan of redemption through the ceremony in the sanctuary. Imana kandi yahishuriye Abisirayeli umugambi w'agakiza, umugambi wo gucungurwa mu mihango yakorerwaga mu buturo bwera. And Jesus' death was announced by the prophets is the key point of that plan. Kandi Yesu wagiye avugwa n'abahanuzi niwe pfundo ry'ibyo byose byavugwaga. And then Jesus was on earth, he established the church, was meant to share the light and the knowledge of redemption to the whole world. Kandi igihe Yesu yari ku isi agatangiza itorero, yari aritangirije ngo ribeho umucyo no kumenya wa mugambi wo gucungurwa Imana yari ifite isi. Now Jesus is in heaven interceding for us since his ascension, fulfilling his work in the heavenly sanctuary. N'uyu munsi Yesu ari mu ijuru aradusabira, guhera igihe yazamuriwe akajya mu ijuru ari gusohoza umurimo we wo mu buturo bwera bwo mu ijuru. Yes, we are so thankful that God has set the plan of salvation. Turashimira Imana cyane ko yashyizeho umugambi w'agakiza. And we are so thankful that Jesus is our hero.
kandi turashimira Imana cyane ko Yesu ari we ntwari yacu komeye. There is a way for salvation. Rero hari inzira, hari uburyo bw'agakiza. And that way is through Jesus Christ. Kandi iyo nzira yo gukiriramo nta yindi, Yesu Kristo uwe ntwari y'agakiza kacu. It was mentioned in Genesis 3:15. Ibyo byavuzwe mu itangiriro igice cya gatatu umurongo wa 15. So brothers and sisters, dear listener, rero nshuti muvandimwe wo duteza amatwi, Jesus our hero, Yesu Kristo intwari yacu, and with his blood, kandi u Yesu Kristo namaraso ye, we can overcome sins. Kubwe namaraso ye dushobora kunesha icyaha. That is why, iyi niyo mpamvu, accept him as your personal savior. Niyo mpamvu tugusaba kumwakira no kumwemera nk'umukiza wawe bwite. Study the night before, ejo hashize twize neza ko only in Jesus we will be saved. Twize neza ko tuzakizwa gusa binyuze muri Yesu Kristo wenyine. May we accept Jesus as our personal savior. Turabasabira ngo twese twakire kandi twemere Yesu nk'umukiza wacu bwite, the hero of the great war. Uwentwari mu ntambara ikomeye. Again, salvation only in Jesus. Kandi turabamenyesha tubabwira ko ariwe dukwiye kwakira kubera ko muri we honyine ariho agakiza kabonerwa. Be blessed. Imana ibaho umugisha. Let us pray. Reka dusenge. Heavenly Father, Data wo mwijuru, we thank you because you have made a plan of salvation for us. Turagushimira kubera ko washyizeho umugambi w'agakiza ku bwacu. That it was ordained before the foundation of the world. Kandi umugambi kawarashyizweho isi itararemwa. We are so thankful because you have provided a way for our sins. Turagushimira cyane ko waciye icyanzu dushobora gukiriramo icyaha. Yes, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Nukuri ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko kandi impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. We are so thankful that Jesus have defeated Satan. Turagushimira ko Yesu Kristo yanesheje Satani. He is our hero. Niwe ntwari yacu. Lord, help us. We will accept Jesus totally as our hero, as our way of salvation. Turagusaba Data ngo dufashe twakire Yesu nk'intwari yacu kandi tumwakire nkawe buryo bwonyine bw'agakiza kacu. So that we can overcome sin. Kugira ngo tubashe kunesha icyaha. When you come back. Kugira ngo uzabugarutse. We will be saved in your kingdom. Tuzakirizwe mu bwami bwawe. Bless all who are listening to us. Turagusaba Data ngo uhire abantu bose bateze amatwi radio. Wherever they are. Aho baba bari hose. You give them peace of mind. Ubahe amahoro y'umutima. Continue to bless them in whatever they are doing. Ukomeze kubahira mu byo bakora byose. And may all of them will accept Jesus as their personal savior. Kandi ngo bose babashe kwemera no kwakira Yesu Kristo nk'umukiza wabo bwite. We pray in Jesus' name. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Tukunamea
God has been so good to us. Imana ninzi.